amafunguro atanu yongera ubwenge ku mwana muto. Ibiryo byongera ubwenge ku mwana cyane cyane ukiri muto ni ingenzi mu gutuma arushaho gukura atari mu gihagararo gusa ahubwo no mu bwenge. Ubushobozi bw'umwana bw'imitekerereze no gufata mu mutwe bukarushaho kwiyongera bitewe n'uko yitabwaho. Bityo ni byiza guha abana ibiryo bitera imbaraga umubiri ariko n'ubwonko bukeneye kugaburirwa neza kugira ngo burusheho gukura no gukora neza. Indyo ikwiye kugaburirwa umwana ukiri muto kugira ngo ubwonko bwe burusheho gukura no gukora neza niyo tugiye kuganiraho muri iki kiganiro cya none. Mu kiganiro cya none tugiye kuganira ku ndyo eshanu zifasha umwana kongera ubwenge. Indyo ya mbere turi buganire ifasha kongera umwana ubwenge ni yogurt. Indyo ya kabiri turi buganireho ifasha umwana kongera ubwenge ni amagi. Indyo ya gatatu turi buganireho ifasha umwana kongera ubwenge ni imboga n'imbuto z'icyatsi. Indyo ya kane turi buganireho ifasha umwana kongera ubwenge ni amata arimo ibinure. Indyo ya gatanu turi buganireho ifasha umwana kongera ubwenge ni amafunguro akize kuri omega 3 fatty acids. By'umwihariko muri iki kiganiro turaganira ku buryo izi ndyo uko ari eshanu zifasha umwana kongera ubwenge ndetse n'ibintu zikungahayeho bifasha umwana kongera ubwenge. Reka tubibutse ko dukora ibi biganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara abantu turwara, imiti ivura ubwoko bwose bw'indwara ndetse n'ibiribwa bikungahaye ku ntungamubiri zifitiye akamaro umubiri wacu. Reka tubanze tubashimire kuba mugiye kubana natwe muri aka kanya tubungabunga ubuzima bwacu. Mu Kinyarwanda bagira bati abatabizi bicwa no kutabimenya. Natwe tukagira tuti abatarabimenya bicwa nuko batarakora subscribe kuri iyi channel Mizero Media ngo bamenye ko amagara ari ubukungu kandi ko kwirinda biruta kwivuza. Niba utarabikora, nyabuneka kandi subscribe kandi ukande kuri iyo nzogera byegeranye kuko nibwo buryo bwonyine rukumbi buzagufasha kubona ibindi biganiro tubategurira. Ikindi kandi wadusanga no ku mbuga nkoranyambaga zacu zose Facebook, Instagram ndetse na Twitter ujya hashakirwa ugashakisha Mizero Media ubundi ukadukurikira. Kudusangiza ibitekerezo byanyu ni ingenzi cyane. Bityo ubaye hari icyo wifuza kutubaza, hari icyo wifuza kudusobanuza cyangwa hari icyo wifuza kutwunganira kuri iyi ngingo ndetse n'izindi twabagejejeho nyabuneka twandikira muri comments hano kuri iyi channel. Mu gihe wakunze ikiganiro twabagejejeho kanda like ubundi ntiwihererane ubu butumwa ukoreshe ya ubisangize inshuti n'abavandimwe bawe kugira ngo nabo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga amagara yabo. Iki ni ikiganiro amagara n'ubukungu. Ikiganiro mutegurirwa na Mizero Media mukakigezweho nanjye Nicole Giraneza. Ni ikiganiro mukurikira buri wa kabiri, ku wa kane ndetse no ku wa gatandatu. Reka tubibutse ko dukora ibi biganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara abantu turwara, imiti ivura ubwoko bwose bw'indwara ndetse n'ibiribwa bikungahaye ku ntungamubiri zifitiye akamaro umubiri wacu. Reka dutangire ikiganiro turebera hamwe indyo ya yogurt imwe mu ndyo eshanu zifasha abana kongera ubwenge. Yogurt mu Kinyarwanda tuyizi nka yawurt. Iyi ni nziza cyane mu ndyo waho umwana muto. Yawurt ikungahaye ku binure byinshi bizwi nka Greek yogurt bikaba birusha intungamubiri ibindi binure bisanzwe. Ibi binure ni ingenzi mu mikorere myiza y'ubwonko niyo mpamvu yawurt ugomba kuyongera ku mafunguro y'umwana muto. Muri yawurt ushobora kandi kongeramo ibinyampeke kimwe n'inkeri kugira ngo byongere fibre na polyphenol zituma ubwenge burushaho kwiyongera. Izi polyphenol kandi ushobora kuzisanga muri shokora z'umukara hirya no hino mu maduka iwacu mu Rwanda. Yawurt cyane cyane izongewemo ibinure nizo z'ingenzi cyane ku mikurire myiza y'ubwonko. Bityo genzura neza mbere yo kuyigura ndetse na mbere yo kuyiha umwana. Reka noneho turebere hamwe indyo y'amagi, imwe mu ndyo eshanu zifasha abana kongera ubwenge.
Ubusanzwe amagi akungahaye cyane ku ntungamubiri zitwa codeine. Izi ntungamubiri zikaba ingenzi cyane mu gukuza no kongera uturemangingo tw'ubwonko dufasha mu gufata mu mutwe no kwibuka. Kugaburira umwana muto amagi niko uturemangingo twiyongera. Uko twiyongera niko n'ubushobozi bwo kwibuka no gufata mu mutwe bwiyongera, ari byo twita kugira ubwenge bwinshi. Ushobora guha umwana muto amagi ku ifunguro rya mu gitondo kugira ngo arusheho kwirirwa amerewe neza. Mubyeyi udukurikiye, zirikana ko amagi ku ifunguro rya mu gitondo ari ingenzi mu mikurire y'ubwonko bwa muntu, by'umwihariko ku mwana muto. Reka dukomeze ikiganiro turebera hamwe indyo y'imboga n'imbuto z'icyatsi, imwe mu ndyo eshanu zifasha abana kongera ubwenge. Mizero Media irakangurira ababyeyi ko batagomba na rimwe kwibagirwa akamaro k'imboga rwatsi ku mikurire myiza y'ubwonko bw'umwana. Zimwe muri izo mboga rwatsi zongerera ubwenge umwana twavuga epinari, zifasha imikurire y'umwana. Zimwe muri izo mboga rwatsi zongerera ubwenge umwana twavuga sereri, zifasha imikurire y'umwana. Zimwe muri izo mboga rwatsi zongerera ubwenge bw'umwana twavuga kare, zifasha imikurire y'umwana. Zimwe muri izo mboga rwatsi zongerera ubwenge umwana twavuga shufleur. Mu kuzigaburira umwana ushobora kuzimuha ziseye nko muri potaje cyangwa ari imboga zikase mu duce duto cyane ku buryo zitamubangamira mu kuzirya. By'umwihariko cyane iziri mu bwoko bwa epinari na kare ni imboga z'ingenzi cyane ku mikorere y'ubwonko kuko zirinda hakiri kare indwara zo kwibagirwa zishobora kuza mu zabukuru. Izi mboga kandi zirimo intungamubiri z'ibanze zifasha urwungano rw'imyakura n'uturemangingo gukura. Imboga rwatsi ubonye umwana adakunda kuzirya, ushobora kuzongera mu byo akunda kurya, yaba ari umureti cyangwa andi masosi kugira ngo abashe kuzirya. Nyabuneka imboga z'icyatsi ntugomba kuzibagirwa mu byongerera ubwenge umwana. Reka noneho turebere hamwe indyo y'amata atarimo ibinure, imwe mu ndyo eshanu zifasha abana kongera ubwenge. Amata atarimo ibinure, fat free milk, agirira akamaro abana bato kuko aba akungahaye kuri vitamine D. Amata atarimo ibinure, fat free milk, agirira akamaro abana bato kuko aba akungahaye kuri proteine. Amata atarimo ibinure, fat free milk, agirira akamaro abana bato kuko aba akungahaye ku munyungugu wa fosfore. Amata atarimo ibinure, fat free milk, agirira akamaro abana bato kuko aba akungahaye kuri calcium. By'umwihariko calcium dusanga muri aya mata ni ingenzi cyane kuko ifasha mu mikorere y'umusemburo wa insuline. Iyi niyo mpamvu amata agomba kongerwa ku ifunguro ry'umwana. Ku rundi ruhande birasaba ubushishozi kuko hari abana bamwe na bamwe bagira ikibazo ku mata bakarwara indwara yitwa lactose intolerance. Indwara iterwa n'uko umubiri uba udashobora kwihanganira isukari yo mu mata. Mu gihe umwana wawe afite ikibazo cy'ubu burwayi, ushobora kugana kwa muganga bakareba icyo bamufasha cyangwa se ukazajya umugurira amata atarimo lactose. Ariko kandi ni kimwe n'uko ushobora kumugurira inyongera za vitamine D na calcium muri farumasi zigasimbura ya mata adashobora kunywa. Amata aziri ibinure cyangwa atarimo ibinure aboneka mu maguriro atandukanye kandi zirikana ko akize kuri vitamine D kurusha asanzwe. Reka noneho turebere hamwe indyo y'amafunguro akize kuri omega 3 fatty acids, imwe mu ndyo eshanu zifasha abana kongera ubwenge. Ibiryo birimo intungamubiri za omega 3 essential fatty acids ntibigomba kubura ku mafunguro y'umwana wawe umunsi ku munsi. Niba ushaka ko ubwenge bwe burushaho kwiyongera. Izi ntungamubiri kimwe n'izindi proteine ziboneka mu mafi zifasha ubwonko kudatakaza ubushobozi bwo kwibuka no gufata mu mutwe. Ubwoko bw'amafi abonekamo omega 3 fatty acids cyane twavuga salmon. Ubwoko bw'amafi abonekamo omega 3 fatty acids twavuga tuna.
ubwoko bw'amafi abonekamo omega 3 fatty acids cyane tukavuga sardine. Ubu bwoko butatu bw'amafi ntibugomba kubura mu mafunguro y'umwana, by'umwihariko amwe mu mafunguro akize kuri omega 3 fatty acids dusangamo n'urubuto rwa avoka. Aya ni amwe mu mafunguro afasha ubwonko gukomeza gukora no gukura neza k'umwana muto. Ibiryo byose bifasha abana mu gihe bakuze guhorana ubwenge no kwiyongera k'ubushobozi mu mitekerereze yabo. Hari andi mafunguro y'ingenzi tutavuze aha nk'utubuto duto nuts harimo sesame. Hari andi mafunguro y'ingenzi tutavuze aha nk'utubuto duto nuts harimo soya n'utundi. Izi mboga nazo zifasha mu kongera ubwenge bw'umwana no kumufasha kugira ubushobozi bwo gutekereza cyane iyo amaze gukura. Mu biganiro bitaha tuzabagezaho uko wagaburira umwana utangiye gufata imfashabere kugeza yujuje umwaka. Mizero Media iragushishikariza kugaburira umwana wawe ibimufasha kongera no kugira ubwenge kuko azabigushimira mu gihe azaba amaze gukura. Reka mbashimire kuba mwafasha akanya mukabana natwe tubungabunga ubuzima bwacu. Twaganiraga ku ndyo eshanu zifasha umwana kongera ubwenge, bityo indyo ya mbere twaganiriyeho ifasha umwana kongera ubwenge ni yogati. Indyo ya kabiri twaganiriyeho ifasha umwana kongera ubwenge ni amagi. Indyo ya gatatu twaganiriyeho ifasha umwana kongera ubwenge ni imboga n'imbuto z'icyatsi. Indyo ya kane twaganiriyeho ifasha umwana kongera ubwenge ni amata arimo ibinure. Indyo ya gatanu twaganiriyeho ifasha umwana kongera ubwenge ni amafunguro akize kuri omega 3 fatty acids. By'umwihariko muri iki kiganiro twaganiriye ku buryo izi ndyo uko ari eshanu zifasha umwana kongera ubwenge ndetse n'ibintu zikungahayeho bifasha umwana kongera ubwenge. Reka tubibutse ko dukora ibi biganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara abantu turwara, imiti ivura ubwoko bwose bw'indwara ndetse n'ibiribwa bikungahaye ku ntungamubiri zifitiye akamaro umubiri wacu. Reka dusoze mbibutsa ko baca umugani mu Kinyarwanda bagira bati abatabizi bicwa no kutabimenya, natwe tukagira tuti abatarabimenya bicwa nuko batarakora subscribe kuri iyi channel Mizero Media ngo bamenye ko amagara ari ubukungu kandi ko kwirinda biruta kwivuza. Niba utarabikora nyabuneka kandi subscribe kandi ukande kuri iyo nzogera byegeranye kuko nibwo buryo bwonyine rukumbi buzagufasha kubona ibindi biganiro tubategurira. Ikindi kandi wadusanga no ku mbuga nkoranyambaga zacu zose Facebook, Instagram ndetse na Twitter, ujya ahashakirwa ugashakisha Mizero Media ubundi ukadukurikira. Kudusangiza ibitekerezo byanyu ni ingenzi cyane, bityo ubaye hari icyo wifuza kutubaza, hari icyo wifuza kudusobanuza cyangwa hari icyo wifuza kutwunganira kuri iyi ngingo ndetse n'izindi twabagejejeho, nyabuneka twandikira muri comments hano kuri iyi channel. Mu gihe wakunze ikiganiro twabagejejeho kanda like ubundi ntiwihererane ubu butumwa, ukoreshe ya ubisangize inshuti n'abavandimwe bawe kugira ngo nabo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga amagara yabo. Reka tubibutse ko dukora ibi biganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara abantu turwara, imiti ivura ubwoko bwose bw'indwara ndetse n'ibiribwa bikungahaye ku ntungamubiri zifitiye akamaro umubiri wacu. Iki ni ikiganiro amagara n'ubukungu, ikiganiro mutegurirwa na Mizero Media mukakigezweho nanjye Nicole Giraneza. Ni ikiganiro mukurikira buri wa kabiri, ku wa kane ndetse no ku wa gatandatu. Amahoro y'Imana abane namwe kandi tubifurije kwirinda mbere yo kwivuza.